igihe Uwiteka aje kwibuka imirimo y'abera. Imana ishimwe. Haleluya. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana izibukwa. Bari ikimenyetso kibi kiraje kandi kije ku bantu, ariko niba waratabaye ubwoko bw'Imana, Uwiteka Imana arakubwiye ngo ngwino winjire mu nkuge. Imana itugirire neza. Haleluya. Igihe kitungura kiraje kandi kiraje kigeze ku muntu uwo ari we wese, ariba mu nzangano, tuve mu matiku, tuve mu bugome, tuve mu kugambanirana. Ngiki cyari igihe kigoye nk'igihe turimo. Mama Uwiteka Imana aravuze ngo yemwe, arababwiye ngo ni igihe ati cyo guhungira ku Uwiteka yongera bisubiremo. Rarebo tute revenir manda harasisimini contre. Haravuze ngo dore aturusaku rubaye rwishi atari kuri kumwe n'Uwiteka. Ati Uwiteka ndaje kandi nje gushira ku mugaragaro. Arababwiye ngo dore ati yamwe atabantu benshi muzi ngo mufite aho mwahungiye. Ati ati wo murakora izaha, ati muri inyuma y'umurimo. Atariko ndabareba, ati kandi ndabitegereza. Aravuze Uwiteka ngo dore ashize ku mugaragaro. Ati kuko ikije cyo kiraje, ati kandi kirabasatiriye. Ati kije kiraje, ati kirabasatiriye. Ati mugiye kwifuza kuba ati mwagaruka mu gihugu mutakibibona. Atari bakunze ijambo ry'Imana kandi bakunze Umusaraba TV, munyemerere mbasuze kandi mbifurize umugisha w'Imana mwese mukunda mu gukurikira ibiganiro byose tunyuza ku Musaraba TV. Umugisha w'Imana rero nubomeho kandi ineza y'Imana ibane namwe mu byo mukora byose. Imana ibihire, Imana ibagirire neza kandi Imana imve gusenga kwanyu mu izina rya Yesu Kristo. Hafi na kure rero aho mereye hose ndabasuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu kivuga butumwa cy'uyu munsi. Ni Ben mvugana kuri mikoro, ngeze umugisha kandi ndi kumwe n'umukozi w'Imana Claire. Claire, uraho neza? Uraho neza Nepo. Uraho neza mama? Yesu ashimwe. Andi makuru warumeze neza? Makuru ndaho ndashima umwami Yesu. Nubwo bigoye muri ibi bihe, ariko dufite umwami Yesu turengera. Amen. Amen. Yego. Muri ibyo navuze ngo nubwo intambara zaba nyinshi, nyemerera Mana ngendere ku mugongo wawe. Imana ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro. Twishimiye kubana nayo kuri uyu munsi rero. Ntago biba byoroshye, ariko kandi dushimye Imana yuko igushoboje. Reka tugusabe ariko kandi usuhuze nayo duteze amatwi, baragukumbuye. Yengeze kwekera bita numva nkumbuye inshuti z'Umusaraba TV, bigata bituma nyine nseka kuko bagira urukundo cyane. Nongeye kubaramutsa, muraho neza. Amahoro y'Imana nabane namwe, ari ababyeyi, abapapa, abakobwa, mbena muri rusange. Claire aravuze ngo arabahobeye. Amahoro y'Uwiteka Imana nabane namwe. Turi mu rugendo, turi gusiganwa, ariko nimureke urugendo turugendemo neza. Ndabizi neza ko Uwiteka Imana aje kuturengera. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana ije kuturengera uko biri kose nubwo byakomera, ariko ntagire bigukomera byose ahubwo bigusunike ku mwami Yesu, kuko Uwiteka waje kuturengera. Imana ishimwe. Yesu Kristo, Imana ishimwe. Haleluya. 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 Yesu toki ene taya bi ene edra. Umwami Yesu aje kuturengera mu bibazo byose uri muracamo. Ndagira ngo utangarize ngo umwami Yesu aje kurenganura intore ziwe zimutakira ku manywa na nijoro. Komeza utake, Uwiteka aje kugira gute, aje kukurengera. Nagusuhuzaga. Yego. Ndakwikirije mu izina rya benshi, ariko kandi hano mu muryango wacu, umuryango w'Umusaraba TV, baragukunda kandi bakunda Imana ikurimo, Imana igukoresha nayo barayubaha. Nanjye ndabakunda. Baze kunyumaza muri comment. Nanjye ndabakunda kandi erega nibyo abana b'Imana iyo bari kumwe. Yego tugomba ikituranga ngo nubwo wavuga indimi
nk'iz'abamarayika ariko nta rukundo nta kintu byaba bimaze n'ukuri kw'Imana. Turashima Yesu kakiri muri twebwe kandi koko nanjye ndabakunda njya mbibona urukundo munyereka mumbwira ati kire turagusengera n'ukuri Imana ibampera umugisha uko musengera nanjye niko mbasengera uko Uwiteka Imana agenderera abandi. Ni mu muririmbyi wa 36 namwe ntaze kubibagirwa kandi koko mu kintu mubona cyababujije cyabaraje inshinga Uwiteka Imana hagere azagira ibintu anyanganye agenda akureho ayo mashami y'ibintu byari bigize gute byari bitumye biba umutima wanyu udatuza. Uwiteka ze agira ibyo yikorera nicyo kintu mbasa no taya bene edra ariko kandi arabikorera abantu babaye maso bahagararanye nawe. Hallo Yesu ndabashuhuje imbaraga z'Uwiteka Imana zikomeye zigire gute zibazeho. Amina. Sawa amen. Sawa. Yes, duhaye ikaze rero umwuka wera muri kino kiganiro cyacu kugira ngo ari we uyobora kino kiganiro kandi kugira ngo Imana datumwa umwuka wera babaye natwe kandi ibigiye kuvugirwamo babiyobore mu izina rya Yesu Kristo. Nshuti muvandimwe uduteze amatwi muri kano kanya bara natwe dutangirane kandi dusozanye turibuze guhabwa umugisha wabumvishe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Reka ngusengere noneho. Yego. Uwiteka Imana niryo zina ryawe. Yego papa. Hahirwa abaguhungiraho gukura umungeri mwiza. Haleluya. Utajuragirira ibihembo. Mwisi bagiye baragirira ibihembo batabahemba bagatizo baragiye bakagenda. Haleluya. Cyangwa se batabahemba nkuko babyifuza. Izo baragiye bakazihorera bakanga akazi bakagenda. Ariko wowe Mana uko tuyoboye turabishimiye. Dushimiye Imana yuko ituyoboye neza. Dushimiye umwuka wera yuko utuyobora neza ukatubwira ibyenda kubaho ukabiduteguza ukaduha imbaraga. Dushimiye Imana Data yaduhaye umwuka wera nk'umujyanama nk'umuyobozi nk'umurengezi. Uwo mwuka wera rero turamuhamagaye hano hantu turamuraritse kugira ngo azaduhangeho cyane aboneke kuri karere tuzagiye kurangurura. ntabariwe uyu mwuka wera ratanamugote uyu mwuka wera namukote dutware uyu mwuka wera nagenderere abagiye kumva buno butumwa bwiza. Amen. No taya biene edraya hatini ni kuwando taya harasisimini contraire hatini chance grome hatini mutega amatwi mwumve hatuko Uwiteka Imana avuganye namwe. No taya biene edraya uri tuterevomando uri zigrere contraire hakavugana n'umuntu wariye wese ngiki ni igihe cyo guhungira ku Uwiteka. No taya biene edraya uri tuterevomando uri zigrere contraire ati kuko dore Satani ati yohereje ibisimba byinshi ngo kugira ngo bize ati biruma umuntu wariwe wese ati kandi wakigiye kuruma ati nta buzima arabafite. No taya biene edraya uri tuterevomando uri zigrere contraire Uwiteka Imana aravuze ngo yemwe arababwiye ngo ni igihe ati cyo guhungira ku Uwiteka yongera bisubiremo. Rarebo tute revenir manda harasisimini contraire aravuze ngo dore aturusaku rubaye rwishi atari kuri kumwe n'Uwiteka ati n'igihe Uwiteka Imana aje kurwana ati kandi n'igihe Uwiteka Imana aje gutabara. Rotaya bienedra uri tuterevoma uri zigrere contraire arababwiye ngo buri muntu wese niyarure aturusaku rubaye rwishi mu bantu ariko arababwiye ngo ntago ari igihe cy'urusaku ati ni igihe cyo kugira ngo munyegere ati kugira ngo nze mbarengere kandi mbatabare. Yego. Rote kerevo sayini kire mandagrod atakuwa mando Uwiteka Imana navuze ngo yemwe ati mwumvise ati mwarangiza mukabitaho ngaho ati nje kubabaza ibyo mwumvise ati dore ati nje kubaza buri muntu ati cyo yumvise ati kuko naratumye ati yewe ntawe utarumvise ati ndaje kubaza buri muntu wese ati cyo yumvise nicyo yagikoresheje. No taya biene edra uri tuterevoma uri zigrere contraire ati dore abantu bicaje ati ku ntebe ati zica
umucamanza. Uwiteka akavuga ngo ninde ati wagushyize ku ntebe yo guca imanza. Ati niko Uwiteka avuze. Notaya bienedra uri tuterevomando uri zigere controle. Ati dore umunzani, ati dore nguyu, ati uteretse imbere y'umuntu wari we wese. Ati ngiye gupima ibiro by'umuntu. Notaya bienedra uri tuterevomando. Ati se nta cyatumye ati ibiro byawe bigabanuka. Rotaya bienedra ati kuko iyi minzani ati tsinze abantu benshi atari kabari kumwe nanjye. Ati ndi Imana ati barwanire kandi ndabatabaye. Ati urusaku rubaye rwinshi ati mu matwi y'abantu. Ati kandi arababwiye ngo dore ati nimuhunge ati mumpungireho. Ati ni njyewe ati ufite amagambo y'ukuri ati ndetse n'ubugingo. Notaya bienedra uri tuterevomando akavugana n'abantu ngo yemwe ati mwarahize ati guhigura birabananira ati mwahiguye ati igihe cyo guhiga indi mihigo ko kije kandi gisohoye. Arababwira ngo nimuhigure, arababwira ngo nimuhigure. Ati niko Uwiteka avuze. Ati kuko ati igihe cyo guhiga indi mihigo ati ngiki kiraje kandi kirasohoye. Ati kandi cyegereye umuntu wari wese. Notaya bienedra uri tuterevomando uri zigere controle. Ati dore ubugome bwabaye bwinshi ati inzangano zabaye nyinshi ati ubucakura bwabaye bwinshi. Uwiteka aravuze ngo none ati ko ubugome bwaberemo bwinshi ati ijuru muvuga ni iryahehe. Ati si ijuru muvuga ni iryande. Ati dore ati mudafite uburozi bwo gutamikana ati uburozi bwo ururimi rwo. Ati mudafite uburozi ati bwo kugira undi musazi ati uburozi bwo ku rurimi bwo buragwiriye. Uwiteka aravuze garaje ati none ko buri muntu wese atagiye gusubirana igikoresho ciwe. Ati niba ufite igikoresho kibi ati urimo urakijyana hehe. Notaya bienedra ati dore kugambanira nabibaye byinshi. Uwiteka aravuze ngo none mwasizeho ati mwarekeye aho ngaho. Ati kuko ati dore ati ntawe ukigendana ati ntwaro ati mu muhanda ati bitewe ati n'inkozi z'ibibi ati zivanze. Ati ariko Uwiteka aravuze ngo buri muntu ati nakomeza icyo afite. Ati kuko Uwiteka araje kandi aje kubarana n'umuntu ku giti cyiwe. Rotaya bienedra uri tuterevomando uri zigere controle. Ati naraguhaye rwose ati ariko ntugishyigikira umurimo wanjye ati bitewe n'ibyo wahuye nabyo. Arakubwiye Uwiteka ngo yewe ati kora kuko iyi mirimo ati igiye kukwambutsa. Ati yamwe ati abantu murakorera ibintu byihishe ati hahandi ati muzi ko abantu batabareba ati ariko ijisho ryanjye ati rimo rirabareba. Ati ndimo ndareba ibyo muri gukora ati ndimo ndareba ubugome murimo. Ati Uwiteka ndaje kandi nje gushira ku mugaragaro. Arababwiye ngo dore ati yamwe ati abantu benshi muzi ngo mufite aho mwahungiye. Ati ati wo murakora izaha ati muri inyuma y'umurimo. Ati ariko ndabareba ati kandi ndabitegereza. Aravuze Uwiteka ngo dore ashyize ku mugaragaro ati amajipo muri bo muramanura. Atashyize ku mugaragaro ati ukuntu ati wo muri cabanje mu buryo bwo mu mwuka. Ati kize ku mugaragaro ati dore ati urwandiko ati rugiye kujya ku muntu wari we wese. Ati bihwanye n'ibyo ukora ati bigiye kujya ku mugaragaro. Notaya bienedra uri tuterevomando. Aravuze ngo umuntu ugiye kugira ubuzima buzima kuri YouTube ati ni umuntu ufite Imana muri we by'ukuri. Aravuze ngo ndaje ati nje gukora isaka kuri aya YouTube. Ati niho abantu bose bahungiye. Ati niho ati wari wese yacikiye. Ati ni Imana ndaje. Notaya bienedra uri tuterevomando. Aravuze Uwiteka ngaje gukuraho ibyishingikirizo. Ati niko mvuze ati ndaje kandi nje kubarana n'umuntu wari we wese. Ati yewe mukobwa ndaje kubarana nawe. Ati yewe musore ndaje kubarana nawe. Ati yewe mupapa ati nje kubarana nawe. Ati yewe mudamu nje kubarana nawe. Notaya bienedra uri tuterevomando uri zigere controle. Uri murabasha umugabo we ngo ugiye mwivuga butumwa atugiye gukora amabi. Ati yewe wa mugabo we ati uri kubashya umugore wawe
wawe ngo ugiye mu ivugabutumwa ati kandi ndakureba aho ugiye sa ati ndaje ati nje kukwamamaza ati kandi ati nkwamamaje nabi ati nkwamamaje nabi ati dore ati nje gushira ku mugaragaro ibyo ukorera mu ibanga atahihishe ati ndaje ati nakomeje gutwikira ati ngira ngo uzisubiraho ati none byarakunaniye ati Uwiteka ndaje ati dore Satani ati yasutse umwuka ati w'ubutinganyi ati Satani ati yasutse umwuka ati w'ubusambanyi ati dore Satani ati yasutse umwuka ati mubi w'uburiganya ati ariko yemwe arababwiye ngo bacyumvira ijwi ryanjye ati ni munyege ati ni igihe Uwiteka ati nje gushyira ihema ati ku bantu banjye ati kuko benshi bamaze gutwikururwa rwose ati bamwe barakora atari icyapa arababwiye ngo abashaka kunkorera ati mutari icyapa ati ni munyege avuganye n'abari mu mahanga ati yo ngiyo ati zakure ati ni mube maso ati kuko ikijo cyo kiraje ati kandi kirabasatiriye ati kije kiraje ati kirabasatiriye ati mugiye kwifuza kuba ati mwagaruka mu gihugu mutakibibona ati ariko abari kumwe nanjye ati ndi Imana ije kubarindira mu ibyo bihugu ati dore ati haje ikoranabuhanga riteye ubwoba arababwiye ngo yemwe ati n'abagiye mugatakaza umwimerere wa mbere ati wagakiza ati nimubane nanjye mwabana banjye ati nimugaruka ndabagarukira ati kuko ndabakunda ati mbitayeho ati hagiye kuza ati ikoranabuhanga ati rizajya rimenya ko ati Yesu wigize umuvuga ati baze bagukubite hasi ati ariko abari kumwe nanjye ati ndi Imana ati ije kubahamiriza ati kandi nje kubarwanirira notaya bienedra uri tuterevamando uri zigare contraire ati kandi ati Satani afite gahunda ati yo kugira ngo abahindure iheruheru ati nta kintu na kimwe mufite ati kindi kandi ati yasabye mwebwe muri mu bihugu bya kure ati abana banyu atarashaka kugira ngo abanyaga ubwenge ati yawe ati ujya wibaza ngo mbese narabyaye ati ariko Uwiteka aravuze ngo ati waje kurokora ati n'ufite muri we ati dore benshi atabateje gusuzugura ati ababyeyi babo ati uwo ni umubi Satani ati kandi abenshi ati bafite abana ati Satani ashaka kubajyana mu butinganyi ati abandi ngo babicire ku gasozi bagiye bamwe bateze impanuka ati bapfe bitunguranye Uwiteka aravuze ngo nimwongere ati mupfukame mu ndirire ati uko ndi Imana ije kubatabara notaya bienedra iyo waragiye batangira bakubwira ngo mbora tiriningi ngo dore harashyushye ati kandi ipantaro ari ikizira ku buzima bwawe ati dore ati watangiye abandi bakubwira ngo kora gutya na gutya ngo nkoho gakeya ka divayi ngo kugira ngo ugire ubuzima buzima ati wigana abandi ati ibyo binyabazungu rero wiganye ati ibyo ngibyo bigiye kugukoraho notaya bienedra uri tuterevamando uri zigare contraire uri tuterevamando ati yamwe arababwiye ngo nimube maso rwose ati kuko dore Satani arimo arabagenza atarashaka kugira ngo abasige ati nta n'urwara mufite ngo kugira ngo muyoboke ati zo mana ziyo ngiyo ati ariko ndi Uwiteka ati niryo zina ryanjye ati nambaye icyubahiro no gukomera ati abagiye kunyizera ati nukuri nje kubarwanirira ati kandi kuko nje kubarwanirira ati bamwe bakubise hasi ati ntiwona umushahara ati nk'uw'abandi Uwiteka arababwiye ngo nimube maso ati kuko aje kubarwanirira notaya bienedra uri tuterevamando uri zigare contraire ati gishaka gukuramo abantu mu ihema ati kirahari kandi kirabegereye ati ariko abari kumwe nanjye ati ndi Imana ibagiriye neza ati ndi Imana ije kubatabara ati ndaje yemwe ati ndaje aho mukorera umurimo ati ndaje iyo ngiyo ati ngiye kumanuka kandi mutari muzi ko nagera ati nge ndi Uwiteka ndaje ati kandi koko ati nje gutwikurura
ati niko mvuganye namwe, atabumvishe ijwi ryanjye, ati nimwongere mukeyuke, ati mwongere murebe inyuma, ati mwongere mugaruke, ati mwongere muhindukire, ati ndi Imana ije gutabara, ati kandi ndi Imana ije kubagirira neza. Arababwiye ngo umubyeyi yakunda umwana ataramucyaha, ati niyo mpamvu mbabwiye ngo nimugaruke, ati kuko ati dore inkoni yanjye iraje, ati kandi ko kirurutse, ati nta muntu n'umwe igiye gucaho, ati waba ukomeye, ati waba woroheje, ati ndi Uwiteka ndaje, ati kandi inzara ibaye nyinshi, ati ibaye ndende, uri muravuga ngo ntiwabura amafaranga, uri muravuga ngo ntiwabura ibyo kurya, atari kuri muri njyewe, atongo niwe nje guhisha ibyo ngibyo. Uwiteka aravuze ngo nimube maso, ati musengeshe umwuka iteka, ati kuko ndaje kandi ndatunguranye, niko Uwiteka yavuganaga namwe. Shalom, shalom. Amen. Uri mwiza kandi wameza gutegereje Imana yuko tuganiriza ikatubwira ikatwereka uko tugomba kugenda, kandi umubyeyi yakunda abana be ajya bacyaha akabereka inzira agomba kujya. Mu ijambo yavuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira ugomba kunyuramo kandi ngo nta kimwe uzigera umbura. Dushimiye Imana rero ku ijwi ryayo ryiza. Mujakazi wawe aragabanukiwe, komeza umwuzuza imbaraga, komeza umwuzuza umwuka wera cyane, imbaraga z'ijuru zikomeze zimuhangeho cyane, zimuhangeho cyane, akomeze kugwiza imbaraga ku manywa nijoro, ajya ava mu bwiza ajya mu bundi, ngakomeza umushyikire muri uwo murimo, ntabariwe kandi ingorano wageneye abakwizera nawe uzazimuhe, kandi akiri mu isi umukubire 7. Urakoze kujya kwa nawe, komeza umushyikire muri uyu murimo rero mu izina rya Yesu. Amen. Ugiye cyo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane, atambuka n'inyenyeri, umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana, ugakomaho urugi ushaka kureba Imana, n'umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana yera, ugakomaho urugi ushaka kureba Imana. N'amahoro yuzuye twabona muri iyi si, kwa Data niho gusa hasendereye amahoro, umutima uzatuza, n'umucyo uzaba mwinshi niba dukurikiye inzira y'amasengesho, ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana yera, ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga, kandi nitwibagirwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data, kandi nitwibagirwe yuko aho tujya hose, yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data. Amen. Hallelujah. Dushimye Imana ko ari umukozi w'umuhanga mu gihe cyo gusenga. Iyo twasenze hari ibintu bihinduka ku buzima bwacu. Ndifuza ko aho kugira ngo ucike intege kano kanya muri hanganijwe ryanjye ryagiye, ariko message iraza gutambuka. Ndagira ngo nkubwire ngo mu gihe cyo gusenga ni igihe usenga umurozi yarakuzengereje akakwimuka kubera ko wagize gute wasenze. Mu gihe cyo gusenga ni igihe usenga urubyaro wararubuze, Uwiteka Imana akaza akimura ibihe bibi yaragize akaguhereza urubyaro. Mu gihe cyo gusenga ni igihe usenga warize wararangije kwiga za kaminuza na za masters, warabuze akazi, warabuze n'umuntu wakurangira, ariko mu gusenga hakakwica
akakwicaza mu biro bizima. Haleluya. Mu gihe cyo gusenga ni igihe usenga utari ufite icyerekezo cy'ubuzima, warangiza ukagera gute ukabona icyerekezo. Ngo mu gihe cyo gusenga, haleluya, ngo ko gusenga kwacu kugera kuki? Ku Mana Data. Imana ibaha umugisha. Amen. Haleluya. Imana ibaha umugisha muri ndetse ngo ndetse n'umwana mutoya uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Umwana muto muri ndashatse kuvuga ntabwo ari uyu nguyu w'uruhinja cyangwa se bavuka. Nushaka wabatijwe mu mazi menshi uyu munsi wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ejo wahura n'akabazo ugasenga cyo kabwira Uwiteka ngo nkeneye imbaraga, Uwiteka Imana araza akakurukira akagira gute? Akaziguhereza. Haleluya. Ntabwo bivuze ngo burakirere ngo amaze igihe kirase. Oya, gusenga ntabwo bireba icyo ngicyo. Icyambere umutima wawe ujya imbere y'Imana, warangiza ukagira gute? Ugakomanga urugi. Haleluya. Ntabwo wakomanga urugi ufite ibizinga, ntabwo wakomanga urugi ufite ishari, ntabwo wakomanga urugi ufite ubugome muri wowe, ntabwo wakomanga urugi ufite ubwicanyi muri wowe, ntabwo wakomanga urugi ufite akagambane. Oya, iyo ukomanze nta kintu kigucira urubanza. Umwami Yesu arumva. Haleluya. Gusenga kwawe kuzamuka guhumura nk'uwavuhumura neza cyane. Turi mu gihe cyo kugira gute? Cyo kuva mu bitagira umumaro tukegera Uwiteka. Hamagara hari uwakumva. Karande zimereye n'abo bantu. Ni mu gihe cyo kugira ngo duhunge karande, twegere Uwiteka. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Naho muri ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane, yarangiza akagira gute? Agatambuka n'inyenyeri. Imana ishimwe kuko ijuru tuvuga turariharanira. Imana idutabara. Reka mbagezeho ijambo ry'Imana Uwiteka Imana mpaye kugira ngo tuganire bakunzi b'Umusaraba TV. Riri mu Itangira ibice byaho 7 umurongo wa mbere. Uwiteka abwira Nowa ati injira mu nkuge n'aba mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Amen. Amen. Iri jambo rigendanye no guhunga, tuve mu byaha, tuve mu nzangano, tuve mu matiku, tuve mu bugome, tuve mu kugambanirana. Ngiki cyari igihe kigoye nk'igihe turimo. Murabona ibintu birakorwa, bantu barihakana Imana ku mugaragaro, ariko Uwiteka Imana ngo aritegereza. Mu gihe abantu bari bazi ko abantu b'Imana barangiye, ngo arikabona mu mugabo. Haleluya. Ngo witwara aramubwira ngo umva, nginjira mu nkuge. Nk'uko Uwiteka Imana agiye kureba akakubona utuye za Kigali za Gasabo, akabona hari umukiranutsi, akamubwira ngo umva yawe runaka, nitegereje sangurira umurimo wanjye, nta na gitukurikiye, nitegereje sanguri muramvugira, nta zindi nyungu zitegereje. Noneho injira mu nkuge. Haleluya. Ni igihe Uwiteka aje kwibuka imirimo y'abera. Imana ishimwe. Haleluya. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Ayiwe niba warasenze bizibukwa imbere y'Imana, bizibukwa. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Ayiwe niba warasuye abarwayi bizibukwa imbere y'Imana Data, bizibukwa. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Ayiwe niba wagaburiye abashonji bizibukwa imbere y'Imana Data, bizibukwa. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Imbere y'abantu bishobora kutazibukwa, ndetse ugatanga cyangwa ugafasha ko nguru umwibone wagira ngo wigaragaze, ariko imbere y'Imana bizagira gute? Yewe izibukwa. Ngo iki cyari igihe kigoye nk'igihe dusohoyemo, mu gihe ubugambanyi bubaye bwinshi, mu gihe akarengane kabaye kenshi, mu gihe ubugome bubaye bwinshi. Haleluya. Ariko Uwiteka Imana aritegereza. Imana itugirire neza. Ngo arangije ngaramubwira tumva nkubwire, noneho kuko nitegereje sanga uri murakiranuka muri iyi minsi, sanga uri kwaka amaturo,
nsanga nturi kwaka ibitambo, nsanga nta yandi maronko ukeneye sibyo kuvuga imbaraga zanyu. Aramubwira ngo noneho nje kukurokora inkota icyaye cyane, ngo noneho nje kukurokora umwanzi Satani. Aramubwira ngo noneho haleluya injira mu nkuge, haleluya. Aramubwira ngo muri iyi nkuge ntabwo ugiye kwinjiramo wenyine, ugiye kwinjiranamo nawe umuryango wawe, ugiye kubarokora, ugiye kubatabara. Imana itugirire neza. Ni igihe wowe wabonaga ko rwose nta butabazi ufite, Uwiteka Imana yitegereje abona wafashije abapfubyi, abona wagiye gusura abarwayi kwa muganga, abona wambitse abatambaye. None Uwiteka Imana aravuze ngo noneho injira mu nkuge, injira mu butabazi, injira mu ruciriro rw'Uwiteka Imana, injira kuko ibyo wakoze wabikoreye Uwiteka. Uwiteka aravuze ngo aje kugutabara yewe pasiteri we, kuko wabikoze neza, wayoboye intama neza. Uwiteka aravuze ngo injira mu nkuge, wa muyobozi we uyoboye neza uko bikwiye. Uwiteka Imana aravuze ngo injira mu butabazi kuko azanye ubutabazi. Dore ikimenyetso kibi kiraje kandi kije ku bantu, ariko niba waratabaye ubwoko bw'Imana, Uwiteka Imana arakubwiye ngo ngwino winjire mu nkuge. Imana itugirire neza. Haleluya. Igihe kitungura kiraje kandi kiraje kigeze ku muntu uwo ari we wese, ariko niba waragenje uko Uwiteka ashaka, arakubwiye ngo noneho injira mu nkuge. Sinzi ukuntu ugiye kwinjira mu nkuge, birashoboka ko nyamara wari ufite icyo gufasha ukaba utarabikoze, ariko ugiye kwinjira mu nkuge ufasha abababaye. Yawe Uwiteka aravuze ngo ngwino winjire mu nkuge. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Ubutumwa Yesu yarampaye kugira ngo nze ntangarize abantu, kugira ngo abantu bareke ingeso zabo mbi, kugira ngo abantu bareke ibyo bari barimo by'agahuge, kugira ngo begere Uwiteka. Ni igihe Satani muri iyi minsi afite ibishashagirana kugira ngo ayobye ubwoko bw'Imana, ariko nagira ngo utangarize wowe wahagaze ugahamiriza abantu ko Uwiteka Imana agira neza. Uwiteka Imana aje kuguhamiriza mu ruhame rw'abantu mu gihe abantu benshi babuze icyerekezo. Uwiteka Imana aje kugira gute? Aje kuguhamiriza. Ndagira ngo utangarize ibyo wakoze, wabikoze mu rukundo rw'Imana. Ije kukubwira ngo noneho injira mu nkuge mu gihe abantu babuzeho kwinjira. Yewe Uwiteka araje kandi asanze abantu bashingira, asanze abantu mbena bari kurya neza, asanze abantu bari mu makwe. Araje kandi agize gute? Aratunguranye. Ariko ikigiye gutangaza umuntu wasenze, waba uri muri ubwo bukwe ugiye kwinjira mu nkuge, waba uri mu bucuruzi warubashe Uwiteka ugiye kwinjira mu nkuge. Mu nkuge ni mu butabazi. Niba koko uri ahantu wateye ubwoba ariko ukabura iyo ufite agakiza k'umwimerere ujyana na n'Uwiteka, Uwiteka aje kukwinjiza mu nkuge. Rero amagambo Yesu yarampaye, ijambo ry'Imana arashyize ku mutima, nubwo butumwa ngo Uwiteka abwira Nowa, aramubwira ngo injira mu nkuge. Icyo cyari igihe cya Nowa, iki ni igihe cya Kirere, ni igihe cya Nepo, ni igihe cyawe Kararisa, ni igihe cyawe Uwineza, ni igihe cyawe Manuel, ni igihe cyawe Topista, ni igihe cyawe yewe ni igihe cyawe. Uwiteka Imana aje kugira gute? Kukwinjiza mu nkuge. Warakoze umurimo w'Imana, inkweto yarahengamye rwose uri muri ganyira ngo wenda genda gute, ipantaro yaracitse. Ndagira ngo nkubwire ngo akira ubutabazi bw'Uwiteka kuko utigize wiyandurisha ibyo kurya by'ubwami. Uwiteka Imana arakubwiye ngo ngwino winjire mu butabazi bwawe mu gihe abandi bagiye kubura ibyo kurya, Uwiteka aguhaye ibyo kurya. Mu gihe abandi bagiye kubura icyo bari kwambara, Uwiteka aguhaye kwambara. Mu gihe abandi babuze ubwihisho, Uwiteka aravuze ngo injira mu nkuge. Niko Uwiteka Imana arambwiye ngo mbahereze nimwakire ubutumwa bwiza buvuye ku Uwiteka Imana yo mu ijuru bampera umugisha. Amen. Ati yemwe ndaje nimukomere ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora? Ati yemwe ndaje nimukomere ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora? Imana iguhe umugisha. Amen. Imbaraga n'amavuta biguhoreho iminsi yose. Amen. Ntacyo narenza ku butumwa kuko ni ubutumwa busobanutse kandi buri wese ari kumva agakuramo iki. Imana reka tuvuge ngo rero iguhe umugisha kandi kwagure mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Rabyakiriye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
amen. Reka tugane ku musozo w'ubutumwa mu kano kanya dushimira Claire wabanye natwe kandi dushimira ko yemeye kuba igikoresho cy'Uwiteka Imana muri kano kanya, kandi dushimiye n'umuntu wese twari kumwe twumva buno butumwa twavuze ko dutangira tugasozana turahabwa umugisha. Wowe urangizanyije natwe rero Imana iguha umugisha. Wakwifuza kuvugisha umukozi w'Imana, ufuza ko musengana, wakwifuza kumushyikira muri uyu murimo w'ivuga butumwa kuko ntago biba byoroshye, wanamushyikira kandi byose birashoboka kandi Imana izaguha umugisha. Reka tumusabe aduhe nimero za telefone asenge n'Imana. Nimero ni 078 53 10 311 078 53 10 311. Turi mu gihe cyo guhamagara kugira ngo hari uwo mubera watwumva. Ndifuza ko tugiye guhamagara Uwiteka Imana kongera kandi akagaruka ku buzima bwacu. Mana yacu nziza, urera kandi urakiranuka, uri umurengezi wacu, uri umutabazi wacu, izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Aka kanya turaguhamagaye, iyi saa turagutabaje. Abari barushye ni benshi, ariko ndakwingiza kugira ngo ubinjize mu nkuge mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwuka wera w'Imana, reka akora imirimo n'ibitangaza. Abari bamaze kuva mu byizerwa bongere bagaruke, abari bacitse intege bongere bagaruke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kuko umwanzi Satani arashaka gucoshomera abantu benshi, ariko mpagaze mu butware mpabwa n'Uwiteka. Ndasenze nguhereye aka kanya Uwiteka Imana ukura abantu mu murimbukiro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Wongere kandi ubayobore inzira y'ukuri n'ubugingo. Ndagushimye Yesu kuje gukora imirimo n'ibitangaza. Ndagushimye mutabazi kurengeye ubwoko bwawe buri kugutakira kubanywa na rijoro. Twe twatuza nk'abantu nutuze nk'Imana. Ukomeze ukora umurimo mugari kandi koko wongere ugarura abantu kuri Kristo. Turagushimye kurwanye kandi utsinze. Nanjye mbisabye nize izina rya Yesu Kristo wanesheje rimwe gusa. Amen. Imana iguhe umugisha.